muri iki gihe hari umuntu muzima bitivangavanze ushobora kubona avuga ngo marayika yamuteye inda, ngo cyangwa ngo Yesu yamuteye inda. Nta muntu muzima wahagarara avuge ngo marayika yamuteye inda, ngo Yesu yamuteye inda, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ibyo bintu Yesu yarabihakanye. Ubivuza wari urwaye amadayimoni cyangwa arwaye abazimu cyangwa arwaye imyuka mibi. Yesu ashimwe bene data, Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro ko yongeye kutugirira neza, ikaba itugiriye ubuntu kugira ngo twongere duhure twige ijambo ry'Imana. Imana ishimwe, ni Imana iduciriye inzira, ishimwe cyane kandi ihabwe icyubahiro. Reka tubanze dusenge rero. Mana urakoze kutugiriye ubuntu, utugiriye impuhwe n'ibambe, urongeye duhaye umwanya mwiza wo guhura ngo twongere twige ijambo ry'Imana. Turasenze rero kugira ngo ubane natwe muri uyu mwanya. Umwuka wera dushyigikire, imbaraga z'Imana zibane natwe, ubwiza bwawe bubane natwe, turusheho gusobanukirwa ibyo tutashobora kumenya ubwacu, ubitumenyesha kubw'imbaraga zawe. Gusobanukirwa ijambo ryawe ukorera ni ubuntu bwawe, ntago ari imbaraga zacu, ntago ari ubwenge bwacu. Umwuka wera dusure, Imana data dushyigikire, umwami Yesu abane natwe. Iyi gahunda itubere gahunda y'umugisha, buri wese uyirimo uyikurikiye afashwe, agubwe neza, atera imbere mu buryo bw'umwuka kandi urusheho gusa nawe. Mu izina rya Yesu urakoze, amen. Karibu mwene data, wakoze cyane kwitanga ukaboneka kugira ngo twigane ijambo ry'Imana. Ntabwo uzicuza. Ijambo ry'Imana ni rizima, ijambo ry'Imana rifite umumaro, rifite imbaraga. Yesu yaravuze ngo abantu baryumva bakarikomeza, ngo abo bantu ni abanyabwenge. Iyo wumva ijambo rya Kristo ukarikomeza, Imana ibona ngo uri umunyabwenge. Ijambo ry'Imana rivuga ngo umuntu wumva ijambo ry'Imana akarikomeza ngo ameze nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. Imana itugirire neza. Ngiyo imvura iguye, imivu igatemba, imiraba ikaza, ibintu byose bikikubita kuri iyo nzu ngo ntishobora guhirima. Kubera iki? Yubatse ku rutare. Ngo ariko umuntu wumva ijambo ry'Imana ngo akajugunya, agaterera iyo, ntaryiteho, ntakurikize ibyo rimusaba, ngo uwo muntu nawe hari icyo Bibiliya imuvugaho, ngo umuntu ameze nk'umupfapfa wubatse inzu ye ku musenyi. Reka mbabwire, ijambo ry'Imana ni rizima, niryo ridutunga. Iyo utarya ijambo ry'Imana ngo ukure mu buryo bw'umwuka, uragwingira, ukananuka, bikagenda nabi cyane, bikakuviramo n'indwara nyine zo mu buryo bw'umwuka. Ariko iyo urya ijambo ry'Imana, niwo mutsima utera imbaraga abizera Imana, abana ba Kristo, abana b'Imana babiheshejwe no kwizera Yesu, tubeshwaho n'ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu rero kumva ijambo ry'Imana, kuryitaho, kurikomeza, kurishimikira, gushishikarira kuryiga, gushishikarira kurisobanukirwa, ni ibintu Imana iduhamagarira. Imana ishimwe cyane. Wakoze rero kuboneka, Yesu aguha umugisha. Ntabwo uzicuza. Uri gukora ikintu cyiza kuko uri gufata umwanya wawe ukaza ngo twige ijambo ry'Imana. Nkuko mubizi rero, buri cyumweru turahura hano kuri iyi channel yacu aba Yesu Family. Iyi nzira Imana yadushyiriyeho tukiga ijambo ry'Imana tudasimbutse, twiga ijambo ry'Imana tudasimbutse. Bibiliya tuyihera ku murongo, igice ku kindi, umurongo ku wundi, tudasimbutse, tukumva icyo Imana igandira natwe mu ijambo ryayo. Imana ishimwe cyane kandi Imana ihabwe icyubahiro. Rero uyu munsi tugeze mu itangiriro, n'ubundi igice cya 5, turahera ku murongo wa 25, nyine niho tugeze. Turaza kurangiriza ku gice cya 6 ku murongo wa 12. Reka dusome mu izina rya Yesu. Itangiriro igice cya 5 umurongo wa 25. Fata Bibiliya yawe dusome, nanjye nafashe yanjye. Metusela yamaze imyaka 187 avutse, abyara Lameki. Amaze kubyara Lameki, Metusela arongera amara imyaka 782 ayibyaramo abahungu n'abakobwa. Iminsi yose Metusela yaramye ni imyaka 969 arapfa. Lameki yamaze imyaka 182 avutse, abyara umuhungu, amwita Nowa. Ati, uyu azatumara umubabaro w'umurimo wacu n'uw'umuruho w'amaboko yacu uva mu butaka Uwiteka yavumye. Amaze kubyara Nowa, Lameki arongera amara imyaka 595 ayibyaramo abahungu n'abakobwa. Iminsi yose Lameki yaramye ni imyaka 777 arapfa. Umurongo wa 32 ariwo wa nyuma w'igice cya 5. Nowa yamaze imyaka 500 avutse, abyara Shemu na Hamu na Yafeti. Hanyuma tujye ku gice cya 6, umurongo wa 1. Abantu batangiye kugwira mu isi babyara abakobwa. Abana b'Imana bareba abakobwa b'abantu ari beza, barongoramo abo batoranije bose.
Uwiteka aravuga ati umwuka wanjye ntazahora aruhanya n'abantu iteka ryose, kuko ari abantu b'umubiri. Nuko rero iminsi yabo izaba imyaka 120. Muri iyo minsi abantu barebare banini bari mu isi. No mu gihe cyo hanyuma abana b'Imana bamaze kurongora abakobwa b'abantu babyarana nabo abana, aribo za ntwari za kera zari ibirangirire. Kandi Uwiteka abona yuko ingeso z'abantu zari mbi cyane mu isi, kandi ko kwibwira kose imitima yabo itekereza ari kubi gusa iteka ryose. Uwiteka yicuza yuko yaremye abantu mu isi, bimutera agahinda mu mutima. Uwiteka aravuga ati nzarimbura abantu naremye mbatsembe mu isi, uhereye ku muntu n'inyamaswa n'amatungo n'ibikururuka n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere, kuko nicujije yuko nabiremye. Ariko Nowa agirira umugisha ku Uwiteka. Uru ni rwo rubyaro rwa Nowa. Nowa yari umukiranutsi, yatunganaga rwose mu gihe cye, niwe yagendanaga n'Imana, kandi yabyaye abahungu 3, Shemu na Hamu na Yafeti. Kandi isi yari yononekaye mu maso y'Imana, yuzuye urugomo. Imana ireba isi ibona yuko yononekaye, kuko abafite umubiri bose bari bawononnye ingeso zabo mu isi. Imana itugirire neza. N'aya magambo tugiye kuganiraho rero bamaso, kugira ngo hatagira ikintu na kimwe kigucika mu by'Imana yaguteguriye. Imana ishimwe. Twitegereze aya magambo. Dukomeje n'ubundi tureba ukuntu bari abantu bagiye barama imyaka 900, 800. Hari abantu baramye kabisa. Reba nka Metusela, duhereyeho ku murongo wa 25, ngo yaravutse. Kandi mwibuke Metusela n'umwana wa Henoki. Metusela n'umwana wa Henoki. Papa wa Metusela ni umuntu wagendanye n'Imana kugeza Imana imujyanye mu ijuru, imutangira ubuhamya atanapfuye. Ariko reba uyu muhungu wa Metusela nta kindi kintu Bibiliya imuvugaho, cyakoze ngo yararamye, ararama koko. Metusela yararamye, arabyara abana, arama imyaka 969. Uyu niwe muntu wa mbere waramye ku isi. Umuntu wa mbere waramye ku isi ni Metusela. Nta wundi wigeze urama nkawe, nta n'undi uzarama nkawe. Ubu muri mwe ninde uzagira imyaka 969? Uyu muhungu yararamye imyaka 669. Yararamye kurusha na Adamu waremwe n'Imana. Ariko ikintu gitangaje, imyaka Metusela yamaze nta kintu kidasanzwe Imana imuvuga ko yakoze. Uzi ko se yaramye imyaka 365. Se wa Metusela ari witwa Henoki. Ariko mu myaka ye Imana iravuga ngo Henoki yaranejeje. Yagendanye n'Imana imyaka 300, isaha ku yindi, umunota ku wundi, Imana ikamutangira ubuhamya bw'uko yanejeje Imana. Ariko uyu muhungu witwa Metusela burandatangara cyane. Hari igihe abakozi b'Imana bahura n'ibibazo, bakabyara abana ntibagendere mu nzira z'ababyeyi babo. Reba nka Metusela agira umubyeyi mwiza nka Henoki. Henoki agendana n'Imana agendana n'Imana. Imana ijya ivuga ngo Henoki yaranejeje. Ariko Metusela aze, uretse ko yabayeho nawe agashaka umugore, akabyara abana, akarama n'igihe n'imyaka myinshi kurusha abandi, agapfa, nta kindi kintu kizima Imana imuvugaho. Buriya ubundi kugira ngo umuntu agire umumaro mu buzima bwe, nta nubwo bisaba imyaka myinshi. Oya, kugira ngo ugire umumaro mu maso y'Imana si ngombwa kurama imyaka myinshi, kuko aba bandi urabona baramye imyaka baramye ikubye 3 ya Henoki. Ariko Henoki yagendanye n'Imana, Imana imutangira ubuhamya, iramunezererwa, iramwishimira. Ariko reba bano bakurikiyeho nka Metusela, nukubaho, akarama, akabyara, agapfa, nta kindi. Imana itugirire neza. Nyuma ya Metusela yasize abyaye umwana nawe witwa Lameki. Lameki uyu nguyu uvuka kuri Metusela ntago ari nka Lameki wa wundi w'umugome wo mu rubyaro rwa Kayini. Ariko uyu Lameki nawe yabayeho imyaka 777. Urumva nawe yararamye. Icyakoze abyaye umwana, yabyaye abana benshi, ariko abyaramo umwana witwa Nowa. Lameki birashoboka ko yahishuriwe, abona umwana witwa Nowa ntago ari umwana usanzwe. Imana imuhishurira ko umwana witwa Nowa ngo ni umwana uzabaruhura, ngo ni umwana muri we hazabonekamo kuruhuka.
ubundi izina Nowa bisobanura ikiruhuko, a rest, ikiruhuko, a comfort. Urumva Nowa ni izina risobanura ngo kuruhuka, kugubwa neza, gutura umutwaro, ikiruhuko, kumva nyine nk'igitwaro uzare nk'igitwaro kikuvuye ku mugongo ukuntu wumva umeze. Izina Nowa nicyo risobanura ikiruhuko. Noneho Lameka abyaye uyu mwana amwita Nowa, aravuga ngo uyu mwana byanga bikunda muri we hazaturukamo ikiruhuko. Kandi ko muzarebe Nowa ku gihe cye abandi bazaba babi, ariko Nowa abantu bazakira kubera inkuge azubaka abantu bayikiriremo, Imana itugirire neza. Nowa rero nawe abaye haraje abyaye abahungu batatu, Shemu, Hamu na Yafeti. Aba bahungu batatu yababyaye ku myaka 500 yari abafite, ku myaka 500. Aba bantu bararamye kabisa, bararamye pe. Noneho rero nawe abyaye abana batatu. Tugakomeza, ikintu gitangaje rero bigeze kuri Nowa atandukana na bariya bamubanjirije. Nowa Bibiliya iragaruka ikavuga ngo ariko kuri Nowa ho muhatinde. Amen. Hari abantu Imana igeraho ikabatindaho, hari abantu babaho ubuzima bwabo bakagira ikintu bakora kigasigara ari ishusho nziza mu maso y'Imana. Nowa uyu mwana araza akavuka, agakura, agakurira noneho mu isi yangiritse. Isi y'igihe cya Nowa iratangaje, muze kuyitegereza ukuntu yari iteye. Nkuko twabisomyeho, mwongere mwitegereze ku bice bitandatu. Ku bice bitandatu ureba abantu bo mu gihe cya Nowa ukuntu bari bameze. Bari abapagani kabisa. Bari bumva ngo abantu batangiye kugwira mu isi babyara abakobwa. Urumva hari abakobwa. Noneho abitwa ngo abana b'Imana. Ubwo mu Cyongereza handitse ngo ni sons of God. Ubwo ni abahungu b'Imana. Abana b'Imana. Ngo barakugendeye ngo bakunze abakobwa b'abantu. Abakobwa b'abantu. Noneho ngo baragiye bafashemo abakobwa bashaka babagiza abagore. Urumva abantu abitwa abana b'Imana baragiye bashatse abakobwa b'abana b'abantu. Noneho ngo bamaze kubashaka, urumva habayeho mariage z'ibintu by'uruvange. Ariko reka mbabaza, ubundi aba bantu bitwa abana b'Imana ni bwoko ki? Ni bande? Ikibazo gikomeye, abana b'Imana ni bande? Bagiye ngo bakajya gushaka abakobwa b'abantu, bakabyara abana barebare, banini, b'amajeya, b'imbaraga, ngo ariko b'abanyarugomo, ngo urugomo rukarushaho kugwira, ibintu bikarushaho kuba bibi. Aba bana b'Imana ni bande? Rero hano harahita haba ikibazo. Iyo uvuze abana b'Imana hano muri Bibiliya hari ubusobanuro bwinshi. Oya, Bibiliya yo nakuravuga ngo na abana b'Imana. Bibiliya yivuze ngo umwana w'Imana, ubundi mu buzima bw'uyu munsi bwa Gikristo twebwe twumva ko umwana w'Imana ari umuntu wizeye Yesu nk'umwami n'umukiza, noneho Yesu akamuhindura umwana w'Imana. Ubundi umwana w'Imana tuzi ni Yesu, natwe twagizwe abana b'Imana kubwo kwizera Yesu. Umwana w'Imana ubundi ni Yesu n'abandi babihawe nawe, mu yandi magambo. Ariko hano iyo bavuze ngo abana b'Imana, abantu batekereza ibintu bitatu abakristo bagiye babaho. Aba bana b'Imana bacanze abantu n'uyu munsi nta busobanuro bwa burundu buragaragara ku buryo abandi batabushidikanyaho. Reka nze mbaho ingero z'ibitekerezo bitatu byatanzwe kuri aba bana b'Imana. Noneho n'uyu munsi abantu twese inshuro nyinshi twisanga aho ngaho. Hari abakristo ba kera. Oya, reka mbere ku Bayahudi. Abayahudi ba kera bo baricaraga bakavuga bati buriya bari abana b'Imana bavugwa bagiye gushaka abakobwa b'abantu. Bari abana b'Imana ni abamarayika. Ubwo abo ni Abayahudi, iyo ni interpretation ubwo ni ubusobanuro bw'Abayahudi. Abayahudi baricaraga bati bari abana b'Imana ni abamarayika. Bari abamarayika barifashe bigumura ku Mana, baza mu isi, barangije baryamana n'abakobwa b'abantu, bashaka abagore b'abantu, kandi Imana yari yarabibabujije. Bari abana b'Imana rero none Imana yarabaciye, nibo babaye n'abadayimoni barindiwe mu minyururu. Abantu bari abana b'Imana ni abamarayika baje
bajya gusambana n'abakobwa b'abantu. Ubwo ni ubusobanuro bwa mbere. Noneho rero ubwo busobanuro abantu benshi nibwo bemera. Buriya n'abantu benshi bo mu kirokore, reka mbivuge gutyo, benshi nabo bemera ubwo busobanuro, bazi ko abana b'Imana ari abamarayika baje bakajya kuryamana n'abagore b'abantu cyangwa n'abakobwa b'abantu. Noneho rero ubu busobanuro rero buvuga ko bari abana b'Imana ari abamarayika buhita bugira ikibazo. Kubera iki? Iyo urebye muri Luka, iyo urebye muri Mariko 12:25, muri Mariko 12:25 Yesu yaravuze ngo abantu nibazuka ngo bazamera nk'abamarayika, kuko abamarayika ntibashaka abagore cyangwa abagabo. Ibyo kujya kuryamana n'abagore cyangwa ibyo bintu ngo ntago abamarayika babikozwa. Ntago abamarayika bafite imibiri y'amarari nk'iy'abantu cyangwa se bakeneye kujya kuryamana n'abagore. Yesu yavuze ko abamarayika ntago bashaka abagore. Ntago abamarayika bajya gukora za mariage no gushakana. Ibyo bintu Yesu yarabihakanye. Ubwo rero urumva ibi Yesu avuga muri Mariko 12:25 avuga ngo abamarayika ntibashaka. Abamarayika bariho kuriya, bariho ibyo bintu byo kujya gushaka abagore, nta mumarayika ujya ubijyamo. Niko Yesu yavuze. Ubwo rero urumva uyu murongo wa Yesu urahita wigizayo kiriya gitekerezo cyavugaga ngo bari abana b'Imana ngo bagiye kuryamana n'abakobwa b'abantu ngo ni abamarayika. Urumva icyo ntigikunda, kuko Yesu yarakivuguruje. Aho ne tubyumvikana, yarakivuguruje muri Mariko 12:25. Ikindi ariko nanone nibaza, uyu munsi ubu hari umuntu waza akakubwira ngo yaryamanye na marayika ukabyemera? Ubu hari umuntu muzima waza akakubwira, hari umukobwa muzima waza akakubwira ngo marayika yamuteye inda ukabyemera? Ubu hari umugore waza akakubwira ngo ari muzima atarwaye. Sindabona umuntu utarwaye ushobora gutinyuka kuvuga ngo marayika yamuteye inda, ngo Yesu yamuteye. Ubu busobanuro buvuga ngo bari abana b'Imana ngo bagiye gushaka abakobwa b'abana b'abantu ngo ni abamarayika. Urumvise kubitwa hasi, kuko Yesu yarayihakanye. Yesu yarabyihakanye rwose ibyo bintu byo kuvuga ngo abamarayika ngo bajya gutera amada abantu. Ubu rero umuntu azajya yifata agenda asambane bamutera inda, narangiza aze ati marayika yanteye inda, Yesu yanteye inda. Nimujya gusambana mujye mwirengera ibyaha byanyu, mujye mubeshya ibindi. Uvuga ibyo aba yavangiwe, nta muntu muzima wabivuga. Ibi bintu byo kuvuga ngo abana b'Imana ngo n'abamarayika bajya gusambana, ubwo byarangiye. Yesu yabikubise hasi, iyi interpretation ntiri bukunde. Dukomeze ku ya kabiri. Interpretation ya kabiri rero, ariko iya kabiri reka bari yo nsoreza, ubwo reka mbanze njye ku ya gatatu. Okay. Interpretation n'isi ya kabiri, iyo ni y'abantu bitwa abarabi bo mu kinyejana cya kabiri. Abarabi bo mu kinyejana cya kabiri bo baricaraga bakavuga bati buriya bari abana b'Imana bagiye gushakana n'abakobwa b'abantu, bakabyarana nabo abana b'abagome b'abatindi. Ariko ubundi njyewe ndatangara cyane. Ubundi ubwo wabyaranye n'umumarayika wabyara umwana w'ikigome, uw'umwicanyi w'umutindi. Ntekereza ko wabyaranye n'umumarayika ubwo wabyara umwana mwiza w'imico myiza nyine usa na marayika. Ariko bano ngo bagiye kubyara ngo babyara abana bameze nk'amadayimoni b'amashitani b'abagome b'abatindi, ngo babicanye ngo buzuza isurugomo. Aha urumva ntago byakunda. Abarabi reka bari tugarukaho. Abarabi bo baravugaga bati bari abana b'Imana. Bari abana b'Imana bagiye bakajya gushakana n'abagore b'abantu. Bari abana b'Imana ntago ari abamarayika, ahubwo kera muri za Mesopotamiya, iyo umuntu yabaga ari nk'umutegetsi ukomeye, ari nk'umutware, ari nk'umuyobozi ukomeye, ari nk'umwami ukomeye, abantu bo muri iyo miryango ngo babitaga abana b'Imana. Buriya bari abana b'Imana bagiye gushaka abana b'abantu, bivuze ko ni abantu b'abayobozi babaga bakomeye, nibo bitwaga abana b'Imana. Noneho baragenda bajya gushaka abakobwa b'abantu, hanyuma babyara abana b'amajeya b'ibisore b'abanyembaraga ariko b'abanyarugomo. Rero bari abana b'Imana ni abo bantu nyine
babaga bavuka mu miryango ya cyami, mu miryango y'abatware, mu miryango iri noble, mu miryango nyine yo ku rwego rwo hejuru. Abo bantu babitaga abana b'Imana, ntabwo bafatwaga nk'abantu basanzwe. Ubwo ni ubusobanuro bw'abarabi bo mu kinyejana cya kabiri. Aho noneho ngo aba bantu rero babyaye abana bazana urugomo rumeze nk'urwa Lameki. Baba bicanyi, baba abanyarugomo, isi bayuzuza ibyaha. Iyi interpretation nayo ukayitegereza ukibaza nimba muri Mesopotamiya mu bapagani, mu banyamahanga barashoboraga kwibeshya ku mwana w'Imana bakavuga ko umuyobozi wese aba ari umwana w'Imana, umuminisitiri cyangwa umwami cyangwa undi muntu ukomeye cyangwa umuperezida uwo ari wese cyangwa umuntu uyoboye ubwami aba ari umwana w'Imana. Abapagani iyo yakabaye ari Imana tukayandikisha inyuguti ntoya, kuko si umwana w'Imana rurema, ni umwana w'Imana bijyandanye n'umuco w'aho hantu. Abo nta nubwo babaga bazi Imana twe twandikisha inyuguti nkuru. Ntabwo rero Bibiliya yakora amakosa nk'ayabo bantu ngo ijye gufata abantu b'abapagani b'abanyarugomo batigeze ahubwo bamenya Imana, ngo nuko abantu babubaha bakabita abana b'Imana, ngo Imana nayo izifata abo bantu b'abanyarugomo babagizi ba nabi, ngo nuko ari abategetsi bakomeye ngo ibita abana b'Imana ikoresha inyuguti nkuru. Iryo kosa ntago Imana yarikora. Iyo interpretation nayo murumva ko ihise igira ikibazo. Ntago Imana iyobewe umwana w'Imana ku buryo ijya gufata umuntu w'umupagani w'umwicanyi w'umugizi wa nabi w'umunyarugomo ngabo ari ujya kwita umwana w'Imana, ngo nuko umva. Ubu ngubu fata Hitler wishe miliyoni 11 z'abaturage, harimo 6 z'abayahudi. Hitler kubera ko yari umutegetsi ukomeye, reka dufate Abadage iyo bamwita umwana w'Imana. Hitler kuko ari umunyacyubahiro. Ubu ni Imana yari kuza igahumekera muri Mose akandika ngo umwana w'Imana Hitler koko nta soni. Oya, niyo mwebwe Hitler mwamwita umwana w'Imana, ntabwo Imana yo yari kubita Hitler umwana w'Imana. Siko bimeze se? Tubyumvikane. Mwebwe nk'abantu mufashe umugome nka Hitler mukamwita umwana w'Imana kuko mumwubashye, mwamugize nk'ikigirwamana. Imana yo siko yamwita. Iyo interpretation rero nayo kumva ihisigira intege nke. Interpretation yindi rero nindi zivuga ngo buriya bari abana b'Imana, ari nayo yanyuma ubwo turi busorezeho. Nindi ivuga ngo bari abana b'Imana bagiye gushaka abagore b'abantu, no rubyaro rwa Seti. Kubera ko urubyaro rwa Seti rwari urubyaro rugaragara nk'urubyaro rw'abana b'Imana, nk'urubyaro rurimo abantu bubaha Imana b'abakiranutsi. Kubera iki? Nibura iyo uvuye kuri Adamu gaca kuri Seti, ubona Seti we yaraje ngo abantu batangira kuramya Imana, abantu begera Imana. Wakomeza urwo rubyaro ukarusangamo Enoki, ukabona Enoki n'umwana w'Imana koko. Ukarusangamo abantu nk'aba Nowa bangaba. Imana itangira ubuhamya ngo ni abantu bagendanye n'Imana, banejeje Imana, bagiriye ubuntu n'Imana. Ubona n'urubyaro ushobora kubona ko rurimo abana b'Imana, rurimo abakiranutsi b'Imana. Ni urubyaro rurimo abantu bakunda Imana, ni urubyaro rurimo abantu bagendana n'Imana. None abantu ariko hakaba urundi rubyaro rurimo abantu b'abapagani gusa. Kwa Kayini nta muntu muzima ubayo, muhitegereze. Abantu bari kwa Kayini ni abicanyi, ni abantu bazana ibyaha, bazana za polygamy, ibintu byo gushaka abagore benshi, bazana ibintu by'ubusambanyi, bazana ibintu by'ubusinzi, bazana ibintu by'ubwicanyi. Umva urebe ibyaha byo kwa Kayini. Umuryango wo kwa Kayini ni umuryango w'ibicamuke, ni umuryango w'abanyarugomo, ni umuryango w'abicanyi, ni umuryango w'abasambanyi, ni umuryango w'abantu bavuga ngo ni abana bo kurimbuka batigeze bamenya Imana, kuko ibintu baba ni ibyaha gusa. Nta muntu muzima ushobora kubona kwa Kayini. Ariko wareba kwa Seti ho nibura ukabona hariho abantu bazima, ukabona ni umuryango ugerageza kwegera Imana, ni umuryango ugerageza kuzana revival, ububyutse, ni umuryango w'abantu Imana itangira ubuhamya, ni umuryango urebye na Seti bari gukomokaho, ni umuryango ukomeza kwitegereza ukabona koko n'abana b'Imana. Ni umuryango ushobora kwita abana b'Imana. Kubera iki? Ni abantu bubaha Imana. Witegereze niyo bari kuvuga ibisekuruza, ukindi uyu muryango niwe Yesu azavukamo. Kubera iki? Yesu iyo amaze kuvuka muri Luka ibice 3 ku murongo wa 36 kugeza ku 38 bavuga Yesu aho yaturutse, ngo runaka yabyaye runaka bagahera kuri Yesu bazamuka, hanyuma bakaza kugera kuri Lameki bagakomeza, bakaza kuzamuka bakagera kuri aba bantu bagakomeza, bakagera kuri ba Enoke bagakomeza, bakagera kuri Seti bagakomeza, bakagera kuri Adamu w'Imana, Son of God. Urumva bizamuka ari umuryango bavuga ngo ni umuryango w'abantu b'Imana, Son of God. Niryo jambo riheruka.
ukabona ko umuryango wo kwa Seti rero hari abatekereza ko ari wo witwa abana b'Imana, umuryango wo kwa Kayini kubera ko ari umuryango w'abapagani gusa ukitwa abana b'abantu. Noneho abahungu bo kwa Seti bakwikundira kwa Kayini bagakora za mariage, bakubaka ingo. Urumva ni abakiranutsi bashakanye n'abanyabyahakazi, noneho bakabyara bagahinduka, bakabahindura, isi ikarushaho kuba mbi, hakavuka abana yego b'amajeya b'abanyembaraga, ariko nanone bakaba n'abana b'abapagani b'abanyarugomo, isi ikarushaho kuba mbi. Rero ku rwanjye ruhande ngewe mbona nibura aba bana b'Imana kubabona nk'urubyaro rwa Seti nibyo mbona biri hafi y'ukuri. Mvuze ngo biri hafi y'ukuri kubera ko ntago wabona igisubizo kiri 100% kidafite ukibazaho, kuko urumva naho ngaho nyine no kwa Seti birebye iribaza ariko se kugira ngo havuke amajeya kuki byarenze kuba ngombwa ko abantu b'abanyembaraga barebare bagize gute ariko b'abanyarugomo babi, kuki byaba ngombwa ko kwa Seti bashakana no kwa Kayini? Aho naho kazamo ikibazo. Ariko nibura ukumva ko ubu buryo bwo kubona ko abana b'Imana ari umuryango wa Seti, abana b'abantu abakobwa b'abantu ari abo kwa Kayini, ho ukabona ubu busobanuro nibura bwegereye ukuri. Reka mbivuge gutyo, bwegereye ukuri kuruta ibindi byose, kuko abantu b'Imana bubaha Imana b'abakiranutsi biroroshye kubita abana b'Imana kuruta ko wafata abandi bantu batari abana b'Imana ukabita abana b'Imana. Murakoze cyane, Imana ibaha umugisha. Reka dukomeze. Noneho rero mwitegereza iki gihe cyo iki gihe Nowa yabayemo cyari igihe kigoranye cyane. Ngo Nowa yari umukiranutsi, ariko abantu yabagamo ngo bari abantu bateye ubwoba. Icyambere munyemerere mwitegereza muri Bibiliya zanyu, icyambere ngo bari abantu b'abanyarugomo, bari abantu, cyari igihe kirimo ubusambanyi, kirimo za mariage mbi, abakijijwe bashakana n'abapagani. Noneho bikarangira habayeho ikintu kibi, bikarangira habayeho ikintu kibi cyo gushakana nyine, bikarangira habayeho ikintu kibi cyo gushakana kw'abantu batari bakwiriye gushakana. Imana itugirire neza. Urabona ko cyari igihe kibi, ngira ngo namwe murabibona, cyabaye igihe kibi pe, kandi siko byari bikwiriye kugenda. Noneho reka dukomeze. Nowa ariho mu gihe kibi, Nowa ariho mu gihe giteye agahinda, Nowa arimo mu gihe cy'abanyabyaha, Nowa ariho mu gihe nta muntu n'umwe muzima uhari. Mu gihe cya Nowa nta wundi muntu muzima wari uhari. Mu byitegereza kubera iki? Icyambere, abantu bo ku gihe cya Nowa ngo bari abantu b'abanyarugomo, b'abagome, ngo batera Imana kwicuza. Ngo bari abantu Imana ireba ikavuga ngo nicuje icyatumye ndema aba bantu. Bari abantu batera Imana kwicuza, batera Imana agahinda. Bari abantu bakora ibyaha uko babishaka. Bari abantu bakora za mariage z'uruvange, abakabaye bubaha Imana bakajya gushakana n'abapaganikazi, bikarangira bose babaye abapagani, barushijeho kuba babi. Ngo bari abantu b'abanyangeso mbi, ngo bari abanyangeso mbi. Urabona ubusambanyi bwari bubarimo, urabona urugomo rwari rubarimo, bari abagizi ba nabi, bari abahemu. Urumva noneho ngo n'ibintu imitima yabo yatekerezaga byose ngo byari ibintu bibi, ngo bari abantu bibwira ibintu bibi cyane. Ngo Imana ikareba ibyo bibwira mu mitima yabo, ngo ikabona bakora ibintu bibi, ariko nibyo bagambiriye ni bibi, nibyo bibwiye ni bibi. N'abantu babi, byari biteye agahinda. Imana itugirire neza. Aba bantu nibo Nowa yaratuyemo, abantu batera Imana agahinda, abantu batera Imana kubabara, abantu batera Imana ngo kwicuza, abantu batera Imana kumva ibabaye. Urumva ngo imitima yabo ngo yari yononekaye mu maso y'Imana. Noneho ngo isi bari barayujuje urugomo, ari abagizi ba nabi, n'abicanyi, n'abambuzi, n'abahemu, n'abagome. Ngo Imana ikabireba ikababara, ngo biyitera kwicuza. Bari abantu batuma Imana ibabara, bari abantu batuma Imana bababaza umutima w'Imana pe. Imana ikavuga ngo umva ndababaye, aba bantu barambabaje. Hari abantu bababaza Imana. Burya reka nkubwire nawe, iyo urimo ugenda wigaragura mu byaha, burya uri kubabaza Imana.
Imana ijya ibabara ku bwawe, ijya ibabara iyo ikubona mu gakungu, ijya ibabara iyo ikubona mu busambanyi, ijya ibabara iyo ikubona yarakugiriye neza, ineza yakugiriye ukayikoresha ujya mu byaha. Imana ikaguha amafaranga, akaba ariyo ukoresha ujya kunywa inzoga no gusinda, akaba ariyo ukoresha ujya mu buraya no mu busambanyi no mu bindi, akaba ariyo ukoresha ujya mu mwanda, akaba ariyo ukoresha ujya gukora ibintu Imana itigeze iguhamagarira gukora. Burya uba yiteye kubabara. Abantu bo mu gihe cyane ngo bababaje Imana, Imana irababara. Ariko tekereza, Imana igufashe wige, numara kwiga iguha akazi, nimara kuguha akazi ugakoreshe, urya za ruswa, uhemuka, wambura, uhemukira imfubyi n'abapfakazi, bagushinga udufaranga tw'imfubyi n'abapfakazi n'abakene, utwibe, ukababaza Imana. Imana ibikureba n'ibyo ugambirira, ngo Imana ajya ireba n'ibyo bagambirira. Burya Imana ireba n'ibyo ugambirira. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo ntimukirinde gukora ibyaha gusa, ngo mujye mwirinda no kubigambirira, ngo kuko niyo ubigambiriye utabikoze mba nabibonye. Imana irakubwira ngo winabigambirira. Ntabwo Imana ikubwira ngo ntugasambane gusa, iranakubwira ngo ntukanabigambirire. Ntabwo ikubwira ngo ntugasambane gusa, iranakubwira ngo ntukanabigambirire. Mu mutima wawe ntukagambirire icyo kintu. Imana iracyanga, ni kibi. Iyo ugikoze kibabaza Imana. Ntukakore ibyaha ariko ntukanabigambirire. Imana irakubwira ngo ntabwo Imana ikubwira ngo ntukangane gusa, iranakubwira ngo ntukanagambirire kwanga umuntu, ntukanagambirire kumva ari umuntu wagirira nabi. Oya, ni ntukangane ariko ntukanabigambirire. Imana irakubwira ngo ntukice, ariko irakubwira ngo ntukanabigambirire mu mutima wawe, uko iyo ukibigambirira iba yakubonye. Imana irakubwira ngo ntukibe, ariko irakubwira ngo ntukanagambirire kwiba, iyo ubigambiriye iba yabibonye. Imana irakubwira ngo jya ubabara ntukabike inzika. Iyo uzibitse Imana ibizira mu mutima wawe. Ibintu by'ibyaha byose, ibintu by'umwanda ntukanabigambirire kubikora. Imana ni kwidusaba. Imana iraza ikakubwira ngo umva, gira umutima wera, banza ube umuntu muzima. Imana nikureba ibone uri umuntu utunganye, ibone mu mutima wawe utunganye. Amen. Yego, ntugakore ibyaha ariko ntukanabigambirire. Haleluya. Imana itugirire neza. Nuko Imana iba yifuza. Nuko Imana iba yifuza ngo wikore ibyaha ariko winabigambirira, winabipanga muri plans zawe, wibipanga. Haleluya. Wibipanga. Imana ishimwe. Imana ibishaka ko tubaho gutyo, ku buryo uvuga uti ngewe nta nibyo ngambiriye. Ubusinzi, umva, ibyanjyana mu businzi byose, ibisindisha byose ntibizanangira mu kanwa. Singambiriye kuba umusinzi. Umva, nta gahunda mfite zo kujya kuba umusinzi, nta gahunda mfite zo kunywa ibisindisha, nta nibyo ndarikiye, nta nibyo ntukanabigambirire. Imana irakubwira ngo irinde ibisindisha ariko ntukanabigambirire, ntukagambire no kubinywa. Irinde ubugome, irinde ubwambuzi, irinde ubugizi bwa nabi, winabigambirira. Amen. Bahubabarira, reka kubaho utababarira, ureka kwangana, reka kugira ishyari, winabigambirira. Ngo Imana yarebaga mu ntekerezo z'abantu bo ku gihe cya Nowa, ikavuga ngo aba bantu barambabaza, ngo n'ibyo batekereza n'imigambi yabo byose ngo ni bibi 100%. Burya rero Imana iraza ikakubwira ngo umva, ibintu by'ibyaha ntukabikore ariko ntukanabigambirire. Mu mutima wawe ntukicare ngo wumva hari umuntu wanga. Imana ibikureba. Imana ishobora kukubwira dore ntiwabikoze ariko wabigambiriye, nakubonye. Wibigambirira, ukavuga uti ngewe ntabwo rwose nigeze niba, ariko Imana ikakoresha warabigambiriye sha, nakubonye warabigambiriye no mu twomba no mu bwenge bwe, mu bitekerezo ukibigambirira mba mbibona. Imana ibibireba. Rinda ibitekerezo byawe, rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa, niko Bibiliya ivuga ngo niho iby'ubugingo bituruka. Imana iratubwira ngo turinde imitima yacu, turinde ibitekerezo byacu, turinde gutekereza ku bintu bibi, turinde kubigambirira, twirinde kubigambirira, twirinde kubishyira muri plans zacu, mu migambi yacu. Ibintu bibi ntukanabigambirire, kuko iyo ubigambiriye Imana iba yabibonye, ikagufata nk'umusambanyi kubera iki? Uhora ubitekereza, uhora ubigambiriye, uhora ubirarikiye. Oya, ntukabigambirire. Ikagufata nk'umwicanyi kubera iki? Ureba umuntu ukavuga ngo ukamwifuriza gupfa, ukamwifuriza kukubwa nabi, ukamwifuriza guhomba, ukamwifuriza kwirukanwa ku kazi. Oya, ntukanabigambirire.
ukareba umuntu ngo urashaka promotion, ukagenda ukagambanira mugenzi wawe, ukamubeshyera ibyaha atakoze, ukamugerekaho amadosiye, ukamuhimbura ibyaha ngo ukunde ubone umwanya, ngo ukunde ubone promotion, ngo ukunde ugubwe neza, ngo ukunde wunguke ibi n'ibi, ngo ukunde ugira abakiriya, ukamugambanira, ukamuhemukira, ukamwirukanisha muri business, ukamubeshyera ibyaha atakoze, ukaba wanamufungisha. Imana irakureba ikavuga ngo ndababaye ku bwawe. Imana iratubwira ngo ibyo bintu ntimukabikore, ngo ariko ntimukanabigambirire, ngo mube abanyarukundo. Amen. Ibintu by'ibyaha nta muntu wakijijwe wahuye na Yesu wigaragura mu byaha. Iyo ukigambirira ibyaha ushobora kuba utarakizwa, cyangwa ukaba waraguye. Iyo ugenda upanga gukora ibyaha, reka mbabwire ibintu biranga abantu nk'abo ngabo. Ugira gutyo ugakubitana n'umuntu ukabona afite ibintu yagezeho, ariko yabigezeho yaragambaniye mugenzi we, yarirukanishije mugenzi we, yarahemukiye mugenzi we, yaramubeshyeye, yaramugeretseho amadosiye, yaramurenganije. Icyo gihe rero ntukavuge ko uri umuntu w'Imana, uba uri umupagani. Abantu bo mu gihe cya Nowa nuko bari bameze, ngo bari abanyarugomo, bari abagizi ba nabi, bari mbene babandi batega abantu n'ibyuma, ibintu nk'ibyo ngibyo by'ubugizi bwa nabi, babarozi, barogana, bicana, bagambanirana, babeshyerana, ibintu bitakuriye kurangwa ku bantu bamenye Yesu. Imana itugirire neza. Ariko reka ngaruke kuri Nowa, niwe turi kuganiraho. Nowa ngo yakoze itandukaniro. Haleluya. Ntago Nowa ngo yarameze nk'abari abantu. Bira byaha byose barabikoraga, ariko Nowa ntiyajyaga bijyamo. Kubera iki? Nowa Bibiliya imutangira ubuhamya. Bibiliya ikavuga ngo Nowa yagiriye umugisha ku Uwiteka. Hari abantu baretse ngo yagiriye umugisha ku Uwiteka, ubundi mu zindi biraharanditse ngo agirira ubuntu ku Uwiteka. Ni grace, ni ubuntu Imana yamugiriye. No Imana yamugiriye umuntu ntiyamera nkabo. Imana itugirire neza. Nowa rero Bibiliya ikaza ikamutangira ubuhamya. Bibiliya ikavuga ngo Nowa we ngo yari umukiranutsi pe. Imana ikamutangira ubuhamya bwiza ngo ntabwo yari ameze nk'abantu bo mu gihe cye. Abantu bo mu gihe cye bari abantu b'abagome, bari abantu, ngo we yari umukiranutsi, ngo yaratunganaga rwose. Amen. Ngo yari umuntu w'intungane, yari umuntu Imana rero ikavuga ngo kuri Nowa yari umuntu utunganira Imana. Amen. Yari umuntu wizera Imana, yari umuntu ugendana n'Imana, yari umuntu udasa nabo mu gihe cye. Imana itugirire neza. Nowa ngo yagendanaga n'Imana, yaratunganaga, yari umukiranutsi, ntabwo yasaga nabo mu gihe cye. Amen. Ntabwo Nowa yasaga nabo mu gihe cye. Nowa yari umuntu w'Imana. Reka rero tugaruke twitegereze ibi tumaze kureba, tubihuze na Yesu. Ino Bible study iradukangurira kuba abantu batangirwa ubuhamya bwiza n'Imana, kuba abantu Imana ireba ikanezerwa nka Nowa. Nowa yari umuntu udahindurwa n'ibihe. Ari mu bantu babi, ari mu bantu b'abapagani, ari mu bantu badashobotse, ari mu bantu babi cyane pe, babi cyane. Ariko reka nkwereke, nubwo bimeze gutyo ngo Nowa we ntabwo yasaga nabo. Amen. Nowa ntiyasaga nabo, ni babi. Imana yageze ivuga ngo ndaje nzabarimbura bose, mbarimburane n'isaba abantu, nzabarimbura mbamareho, ngo nzabakuraho. Imana igambirira kubarimbura, ngo bari bakabije ububi. Twibuke ko ukomeza kwigira umunyabyaha utinda mu byaha, Imana izakurimbura nawe. Nukomeza gutinda mu byaha utabivamo, Imana izakurimbura. Nukomeza gutinda mu bugome, Imana izakurimbura. Nukomeza gutinda mu bugambanyi no mu bugizi bwa nabi no mu buhemo, Imana izakurimbura. Nukomeza gutinda wanga abantu ubaziza uko Imana yabaremye, Imana izakurimbura. Nukomeza gutinda muri ibyo bintu by'ubugome, muri ibyo bintu by'ivangura, muri ibyo bintu by'amafuti, muri ibyo bintu by'umwanda, ibyo bintu Imana izabikuziza. Imana izakurimbura. Imana hari igihe yihanganira abantu, ariko hari igihe cyo guhana. Hari igihe kigera Imana ikavuga ngo aba bantu nzabahana. Imana yageze iravuga ngo abantu bo ku gihe cya Nowa barakabije, barivangavanze, bagiye bubaka ingo mbi, bagiye bubaka ingo zirimo urugomo. Urugomo rwabo ndarurambiwe. Ni abagabo bakubita abagore, ni abagore barwana n'abagabo, ni abana batumvira ababyeyi, ni abantu babicanyi b'abagome, ni abantu babaho mu bintu ngo by'urugomo baca imanza zibera, ni abaryi ba ruswa, ni abantu bahemuka, ngo rwari urugomo gusa. Imana irareba irababarira iravuga ngo aba bantu nta kindi kibakwiriye uretse kurimbuka. Nawe nujya ukomeza kwigaragura mu byaha ugatinda kwihana no kwizera Yesu, mfite ubwoba
ko Yesu azaza akabigusangamo ukabirimbukiramo. Mfite ubwoba kubwo ukomeje kwiturira mu byaha utabyihana ushobora kuzabirimbukiramo. Ubu koko nupfa ukiri mu rugomo, uru rugomo uzaruhingukana gute imbere y'Imana? Ubu nupfa ukiri mu busambanyi koko, ubu busambanyi uzagenda ubuhingukane gute imbere y'Imana? Ubu nupfa ukiri umusinzi, ubu businzi bwawe uzabihingukana gute imbere y'Imana? Ubu nupfa ugifite abantu wanga wanze kubabarira, ubu uzahinguka imbere y'Imana uvuga ngo iki? Ubu nupfa ukiri umunyeshyari, ubu nupfa ukiri umugambanyi, wavuye mu byaha ko Yesu yiteguye kukubabarira. Ngo bakoze ibyaha byinshi ngo Imana irababara, irangije iravuga ngo aba bantu nzabarimbura narabihanganiye, ngo imyaka yabo izaba 120. Umva, mbahaye agahe gato ko kwihana, ariko ubundi aba bantu ndabona arabo kurimbuka. Ino myaka 120 yanditswe, hari abantu batekereza ko areje Imana yari haye aba bantu ngo babe bihana, ariko nabwo ntibihane. Inkugi yarinze yuzura batarihana. Hari abandi batekereza ko ari imyaka abantu bazajya barama. Okay, ibyo byose birashoboka cyangwa ntibishoboka, ariko kimwe cyo tukwiriye kumenya, Imana yatanze igihe cyo kwihana. Abantu bananirwa kwihana bikomereza ibyaha, Imana igera ivuga ngo aba bantu nzagira gute? Nzabarimbura. Kubera iki? Banze kwihana, banze kugira gute? Kwihana. Ariko iyo umuntu yihannye Yesu aramubabarira, akamuhindura umwana w'Imana, akamukuraho urubanza rw'ibyaha, akaza akavuga ngo dore wamaze igihe kirekire uri umugizi wa nabi, ariko dore ubwo wihannye ukizera Yesu ndakubabariye, ibi byaha mbigukuyeho. Wamaze igihe kirekire uri indaya usambana, ariko ubwo wihannye ndakubabariye, ibi byaha mbigukuyeho. Wamaze igihe kirekire uri umugambanyi, ariko ubwo wihannye mbigukuyeho. Wamaze igihe kirekire uri umurozi, uri umwicanyi, uri umuhemu, uri umugambanyi, uri umwambuzi, uri umugizi wa nabi, uri umutekamitwe, uri umunyamagambo, ubeshyera abantu, uri umunyeshyari, uvuga ibinyoma, uvuga ibintu by'ibihimbano, uri umuhemu, wamaze igihe kirekire ugenda nabi, ariko Yesu arahari ngo akuruhure. Amen. Twasomye ngo Nowa naza abantu bazaruhuka, ngo bazabone kuburuhukiro. Buriya uburuhukiro bwacu ubundi ni Yesu. Yesu niwe uza tukaruhuka. Iyo Yesu yaje natwe muri iki gihe dutura imitwaro y'ibyaha tukaruhuka. Aba bantu b'abagome Imana igeraho igambirira ngo nzabarimbura, batura ibyaha byabo bakaruhuka. Aba bantu b'abagome barya amafaranga y'imfubyi, bakarya amafaranga y'abapfakazi, bagahemukira ababaguriza, bakagirira n'aba bantu babambuzi b'abagome. Iyo Yesu abagezeho nabo bararuhuka. Iyo Yesu yaje ikiruhuko kiraboneka. Ariko iyo umuntu atararuhuka uragenda yikoreye umutwaro w'ibyaha, Imana ikajya imureba ikavuga ngo dore wikoreye ibyaha, urananiwe, wikoreye ubusinzi, wikoreye ubugizi bwa nabi, wikoreye ubusambanyi, wikoreye umwanda. Nutabyihana ibi bintu uzabirimbukiramo, nzakurimbura. Ariko dore inzira nziza nagushakagamo, wihane, uhindukire, uve muri ibi byaha, ujye imbere y'Imana, wongera uyikubita imbere uyibwire ngo Mana mbabarira, ndihannye. Imana irakubabarira. Imana itugirire neza. Iyo umuntu yihannye Imana igira gute? Iramubabarira. Iyo umuntu yihannye Imana iramubabarira. Abantu bari abantu babaza Imana. Hanyuma reka nkubwira, warakijijwe, umukristo udahindurwa n'ibihe. Umukristo udahindurwa n'ibihe. Nowa yari umuntu yari umukiranutsi udahindurwa n'ibihe. Nawe nimba warakijijwe umukristo udahindurwa n'ibihe. Niyo waba uzengurutswe n'abantu babi, komeza ube umukristo udahindurwa n'ibihe. Niyo abantu bose bo mu gihe cyawe baba babi, ngo isi yose yaragiye iba mbi, ngo nawe waragenda arushaho kuba mwiza. Uko isi irushaho gutera Yesu agahinda, gutera Imana agahinda, uko isi yagiye irushaho gutenguha Imana, ngo nawe yabaye umuntu udatenguha Imana. Amen. Yakomeje kuba umwizerwa, ngo Imana ikamureba ikavuga ngo Nowa ni umukiranutsi mu maso yanjye, ngo Nowa ni umukiranutsi ndabyemera, ngo Nowa aranyizera, ngo Nowa turagendana, ngo Nowa. Amen. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Uyu munsi nawe wakwinjira mu bakiranutsi b'Imana. Dore ko umuntu yinjira mu bakiranutsi b'Imana ushobora kwitwa uyu munsi. Reka nkubwire, hari igihe Imana yakurebaga uyu munsi ikabona uri ruharwa, ikabona uri umunyabyaha, kubera ko ibyaha byawe wowe Imana ibibireba niyo abandi batabibona. Ibyaha byawe Imana irabireba niyo abandi batabibona. Imana irabizi niyo abandi batabizi. Ariko reka nkubwize ukuri, iyo wizeye Yesu ukihana ibyaha byawe, ukamubwira ngo Mwami wanjye Yesu narakubabaje, nakubereye ikirara,
ukagera Yesu wangiriye neza, ariko nibyima Yesu wangiriye neza nkwitura nabi, warandinze mu bihe bikomeye ariko naragutengushye umbabarire, wampaye umugisha nkukoresha nabi, wampaye position nyikoresha nabi, wampaye umwanya mwiza nkukoresha nabi, wangejeje ahantu unitwara nabi, umbabarire. Ukabwira Imana ngo Mana mbabarira. Imana ni nyembabazi. Imana yashatse no kubabarira Kayini arangara yinanira no kuri yanga gusaba imbabazi, yanga kwihanasha. Ariko reka nkubwire, nta muntu Imana yashaka kurimbura. Ubu koko uzajya ugenda uri umuntu uzarimbuka nta soni ufite? Ubu uzajya ugenda wikoreye umutwaro w'ibyaha, ugenda wikoreye ubusinzi, wikoreye ubusambanyi, wikoreye ubugome, wikoreye ubuhemu, Imana igihora ibabaye ku bwawe ikubwira ngo ariko wakwihannye ukababarirwa. Kuki ukwiriye kubabaza umwami wagukunze akakwitangira? Iyo wamenye Yesu uberaho kumunezeza. Izina rya Nowa ngo risobanura ikiruhuko. Ikiruhuko nyakuri kibonekera muri Yesu. Kandi ikiruhuko cya mbere ni ukuruhuka tugatura imitwaro y'ibyaha, tukabaho turi abantu bazi Imana, bagendana n'Imana. Imana itugirire neza. Wakoze kubana natwe muri iyi gahunda yo kwiga Bibiliya uyu munsi, naho ubutaha. Nimba ugize icyifuzo, sengana nanjye iri sengesho. Mana Nyiringabo, wakoze kubana natwe muri Bible study. Buri wese wayikurikiye wagendaga nabi umuhe gukizwa no guhindukira. Nowa atubera urugero. Abari baratanye, abagabo n'abagore bari barasubiye inyuma, abahungu n'abakobwa bari barasubiye inyuma, abakuze n'abakiri bato bakurikiye. Mana ndabasengeye kugira ngo Uwiteka Imana Nyiringabo ubababarire. Abagenze nabo bababarire, abagusabye imbabazi bababarire, abashaka kuva mu byaha ariko badafite imbaraga zo kubivamo, Satani yazirikiyemo ngo azabibiciremo, ngo azabibarimburiremo. Mana ndabasengeye ngo ubongerere imbaraga, ubahe imbaraga zo kubivamo no kubizinukwa. Urakoze kubanya natwe muri Bible study, ushimwe cyane kandi uhabwe icyubahiro. Izina rikomeye ry'umucunguzi wacu Yesu urakoze. Amen, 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 amen. Imana ibahe umugisha, mwakoze kubana natwe. Yesu abahe umugisha, naho ubutaha. Imana ishimwe cyane.